Hello guys, welcome to my channel Uburyo TV. Guys, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze ku biganiro bica ku Uburyo TV, aho muherereye hirya no hino mukurikirana ibiganiro byacu. Muraba ingenzi cyane, niyo mpamvu twongeye gushimira buri umwe wese ufunguye iyi video ugiye kubana natwe. Nk'uko mubibona, nanone tugarutse muri ya platform ya Battle Steed. Niba ukurikirana Uburyo TV, nyamuneka ndagusaba ko wakibikaho izi coin 2020 za Battle Steed. Niba ukora ibya online business, niba ukora mining zigiye zitandukanye, ukaba utegereje ko iyo coin mining izajya ku isoko, ndagushishikariza ko ni Battle Steed wakibikaho coin zayo 2020 zingana n'amadolari 400. Ngira ngo abamaze gukora account muri Battle Steed, video yacu yabanje ikwereka uburyo ukora account muri Battle Steed ukabona aya madolari 400. Abamaze kubikora mwayabonye, ngira ngo namwe mufate umwanya mwemvite bagenzi banyu. Uko utumiye umuntu niko uba uri kubona izindi coin nyinshi kuri balance yawe. Namwe mugerageze mutumire abandi binjize izi 400 dollars, ari nako turaba turi kumara coin zateganyijwe ku miningwa cyangwa se gutangwa, hanyuma iyi Battle Steed itangire ijye ku isoko. Ngira ngo uwageze muri application, ukigera muri application ugakora kuri market, uraza gusanga Battle Steed bayishyize kuri USDT, bayihaye agaciro. Murabona ko Battle Steed iteganywa ko izahera kuri 0.02 USDT. Murabizi abasanzwe bakora trading, biriya murabisobanukiwe cyane. Hanyuma iyo unyarukiye kuri Telegram group cyangwa se Telegram channel ya Battle Steed, murabona ko iyi Battle Steed ikurikiwe n'abantu benshi, irimo abantu benshi. Aba ni abari kuri Telegram channel yabo, hanyuma hari n'utazi bya Telegram, ariko urebe nawe imibare iri kuri Telegram channel yabo ni 37932. Hanyuma urebe ababa bari online 16616 nibo bari bari online. Aha ngaha ni ikikwereka ko iyi coin ikunzwe cyane. Aha ngaha banasubizaga ibibazo bigenda byibazwa n'aba miners cyangwa se n'aba creaminze aya ma airdrop. Nawe niba ushaka kwibikaho izi coin, urebe muri video description, urebemo link, hanyuma urebe video yabanje yaciye hejo, urebe uburyo ukora account muri Battle Steed. Hano babazaga kuri gatatu niba iyi Battle Steed token yemerewe gukorerwa transaction, niba yemerewe kubikuzwa, niba yemerewe kugurwa, ariko basubije ko ibi byose nta na kimwe, icyo ukora ni ukuyihorudingiza bimeze nk'ihorudinze mu gihe itazaba irajya ku isoko. Izabikuzwa mu gihe yamaze kugera ku isoko yatangiye gukoreshwa. Nanone ntabwo izi coin ushobora kuzigura, nta bundi buryo wanyuramo ngo uzibone udakoze account muri Battle Steed. Icyo usabwa ni ugukora account kugira ngo nawe ubone izi coin, naho ibyo kuvuga ngo wazigura ntabwo byashoboka. Guys, nawe ndagushishikariza ko watumira mugenzi wawe wowe amaze kwibika izi coin, wowe amaze kwibika ayo 400, tumira mugenzi wawe nawe yibikaho ayo 400, ndetse nawe barakongera izindi coin. Murabona ko hano kuri kane babazaga igiciro iyi Battle Steed izasohokeraho, aho bavuze ko vari yayo izaba izahera kuri 0.02 by'amadolari, hanyuma target ya Battle Steed igiciro kizaba kiri ku idolari rimwe, niho izaba ifite target. Bivuze ko Battle Steed imwe mu gihe kizaza izaba ingana n'idolari rimwe. Niba nawe amaze gucreating account muri Battle Steed, tumira mugenzi wawe nawe abone aya macoin ya Battle Steed. Kandi nawe utarakura account, urebe video yacu yabanje, urebe uburyo ukora account muri Battle Steed, hanyuma wibikeho aya madolari 400. Ibi bintu birakora guys, ibi bintu biririyo, ibi bintu umuntu wakurikiranye neza agafungura neza iyi platform
izi 4 dollars azibitseho kugira ngo abategereje umunsi zijya ku isoko hanyuma iyi Battle Steed imuhe amafaranga. Guys, ibi byose turabikora kugira ngo aho byemera bizatubere byiza. Ntabwo twavuga ngo turibanda kuri Pi Network gusa, twirengagize n'izindi coin nk'izi ziba zije zitanga ama airdrop mu gihe ubona bishoboka. Jya ukora byinshi bishoboka hanyuma utegereze ikizajya ku isoko. Ciao, niba utarakora subscribe ukore subscribe.